Ibihe byiza kuri mwese mukurikiye BTN TV uyu numwe mukuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira Abakora ubucuruzi bwabo mu gasantere ka Gihogwe baratsabaza nyuma yo gusabwa n'ubuyobozi bw'umurenge gushyira amavaze y'indabo imbere yaho bakorera ngo utayashyizeho agacibwa amande y'ibihumbi 10 by'amafaranga y'u Rwanda. Washyira amavaze mu ivumbi uko nyine badusabye gutegura amavaze ni byiza ako se mu ivumbi imodoka iracaho ivaze wasize neza rurabyo rukaba ruhindutse detaye. Parike ya Nyungwe ku gice cyabweye yafashwe n'inkongi y'umuriro aho hafashwe hegitari 16 ngo icyakora abashinzwe kuzimya umuriro n'abaturage bihutiye kuzimya. Bamwe batwara abantu bazwi nk'abataximen bahangayikijwe n'umutekano muke bahura nawo ngo iyo batwaye abagenzi ngo dore ko hamaze kwicwa bagera kuri batatu. Ubwo rero twasabaga ubuvugizi bwa polisi kugira ngo abaduhe nimero tuzajya duhamagara igihe duhuye n'ikibazo. Izo mbogamizi rero turazifite mu kazi mwadukorera ubuvugizi tukajya tubona ubutabazi buri hafi. Kazi makuru yacu ku buryo burambuye mugiye kugezwaho nanjye Maripa niyo nkuru ndetse na Yves Iradukunda ugiye kumfasha ku buhanga bw'ibyuma mbibutsa ko aya makuru ushobora kuyasanga ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube. Makuru yacu ku buryo burambuye reka tuyahere kuri mu baturage batuye mu karere ka Gatsibo murenge wa Rugarama biganjemo mu mudugudu wa Gakiri bavuga ko bahangayikishwe n'ikibazo cy'ubuharike bwiganje muri kariya gace wakenshi usanga buterwa n'ubusinzi ngo ndetse ukanatera amakimbirane mu muryango. Umuyange Jean Baptiste gucana inyuma ugasanga umugabo afite abandi bagore yinjiye umugore yakitwara ngaramubaje tese bimeze bite ati ntunshinzwe ntunegeka mu rugo rwanjye nta nubwo ushinzwe kumenya kumbaho. Ni bamwe mu batuye mu mudugudu wa Gakiri uherereye mu murenge wa Rugarama bagaragaza ko ikibazo cy'ubuharike ndetse n'ubushoreke ngo gikomeje gufata indi ntera aho bamwe bagaragaza ko intandaro ya byose ari ubusinzi bukabije bugaragara muri aka gace. Ibyo byose bituruka ku isindwe kuko niba wa mugore yarishyizemo ikintu cyo kuvuga ngo yatanye n'umugabo we kubara ntibabanye akajya aramuka ashaka amafaranga yiteretse ahantu mu kabari anywa na undi mugabo bahwanyije ubwenge nk'uko nguko nyine ubwiyo bahuje imitima bajya mu bikorwa runaka bahurijeho ariko ntago ari buri wese gusabira hari abagore gukumira abagore barabikumiye ariko byarananiranye niba bavuze ngo umugore niba ari mutima w'urugo ntibikwiye ko umugore saa 12 saa moya saa 2 saa 3 aba ari mu kabari ari kumwe n'umugabo wiwe ngo wenda bajye gusangira ako gacupa bataha amahoro meza ari kumwe n'abandi bagabo icyo kintu gitera amakimbirane kuko nawe mugore niba wasigaye mu rugo rwawe cyangwa se weho mugabo ugasanga ibyo bikorwa biri kukubaho hejuru mu rugo rwawe uratuje umugore ariyo cyangwa umugabo ariyo ngiyo atake za saa sita za saa saba akaza mu bigaragara ntagataha neza kuko izo saha n'ubundi buba bwakeye ahubwo icyaruta niba umuntu yiyumvamo ibyo bikorwa aho kugira ngo ataha atanu munabi n'ubundi buba bwamukereyeho ikiruta yarariyo mu mahoro meza rwose akazata yumva bohotse n'umutima utamwemera gutahana roho mbiyiriwemo. Gusa nubwo usanga ngo mubashakanye yaba umugore ndetse n'umugabo usanga bose hari ubwo ngo bagaragara muri izi ngeso ariko umubare munini bagaragaza ko ari abagore usanga ngo barihebeye akabari kurusha ingo zabo aho usanga ngo hari abagore batuye muri aka gace amasaha agize umunsi ngo usanga menshi muri yo bayamara mu kabari bari gusangira n'abandi bagabo batarabo basezeranye. Ahanini usanga abantu bari mu nk'ahantu mu isenta barimo kunywa basinze iryo ryajoro bavuze bagataha saa sita ugasanga umuntu w'umudamu ntaragera mu rugo kandi yicaye mu kabari ubu mugabo yicaranye nawe suwe ugasanga wa muntu yatashye niba ari umugore uri mu kabari wicaranye n'undi mugabo wa mugabo yatashye agasanga umugore wenda yiswe yasigaye mu rugo ntagataha ari amahoro ataha mutuka ibitutsi byinshi bitavugwa mana bitaranga umunyarwanda ubwo rero ugasanga biteye amakimbirane gucana inyuma ugasanga umugabo afite abandi bagore yinjiye
umugore yakitwara ngaramubaje te se bimeze bite ati ntunshinzwe ntunegeka mu rugo rwanje nta nubwo ushinzwe kumenya kumbaho ugasanga ari amakimirana hoza gutyo. Ndagije Imana Jean Bosco ni uyobora uyu mudugudu na wavuga ko nubwo ntawe barafatira mu cyuho ariko ngo iki kibazo gikomeje kuvugwa cyane muri uyu mudugudu. Umuyobozi w'umudugudu ndabyemera niwe hede ya byose ugomba guhedinga kumenya uko ingo zibayeho n'uburyo zibanyemo. Ariko mu byukuri wenda umuvuze kuri icyo ngicyo kijyanye n'ubuharike ngira ngo umuntu yatarafatirwa mu ikosa ntabwo hamwe icyaha gusa bamwe na bamwe bazava ngo runaka na runaka ngo wenda babikoze ariko mu byukuri ngiye nk'umuyobozi cyangwa se nk'umuyobozi w'umudugudu nta muntu turafata ngo mvuge ngo runaka na runaka ngo yagize gute yasambanye na runaka ubwo urumva kuri icyo kibazo ahabwo nk'abaturage twabasaba twe nk'umuyobozi kujya bo bashaka badushakira amakuru tugafatikanya tugashaka amakuru tukareba koko byabindi nimba ari byo naho ngo saizi ngizi nk'umuyobozi w'umudugudu biravugwa ariko nabyo turabona ahubwo ngiye ngaba nabasaba kugira ngo dufatikanye gushakisha umuco utari mwiza kugira ngo tube twawurandura mu mudugudu wacu. Ku businzi bugaragara muri aka gace ndetse bufatwa nka nyirabayazana, ubuyobozi bw'uyu murenge wa Rugarama bagaragaza ko ngo badahwema guhangana n'ubu businzi mu gihe abaturage bo bakomeza kugaragaza ko mu gihe ubu bushoreke mu bashakanye budakumiriwe cyangwa ngo buhabwe umurongo ari bimwe mu bishobora guteza ibindi bibazo bitandukanye ndetse ngo bikaba byaganisha no ku rupfu. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo. Aho bamwe mu batwara abantu bazwi nk'aba taximen bahangayikishijwe n'umutekano muke bahura nawo iyo batwaye abagenzi ngo dore ko bamwe muri bo hamaze kwicwamo abagira kuri batatu. Jeremy Iradukunda. Abataximeni ni ukuvuga ufata umuntu akakubwira ngo ngiye ahangaha yahagera agafata undi bakaba babiri yahagera agafata undi bakaba batatu nyuma y'icyo gihe baguparika ahantu bamara kuguparika bakagukura mu modoka uherutse bamushyize muri butu baramuniga bamutera icyuma undi bamuciye umutwe. Abyumvise ko hari abataxi baro bahambye ngo gihimba umutwe wawuze. Aba ni abakora akazi ko gutwara abantu ariko hakoreshejwe imodoka bazwi nk'abataximen bavuga ko bakomeje kugenda bahura n'ibibazo mu masaha y'ijoro ngo dore ko rimwe na rimwe iyo batwaye abagenzi ngo babakubitagura ndetse ngo dore ko hari n'abajya bapfira muri ibi bibazo nk'uko aba bataximen babitangaza. Nahise numva ko ari ikibazo gikomeye kubera ko muri uku kwezi amaze gupfa abataximen babiri bazize pani nk'iyi ngiyi hapfuye babiri hakomereka umwe. Abataximen ni ukuvuga ufata umuntu akakubwira ngo ngiye ahangaha yahagera agafata undi bakaba babiri yahagera agafata undi bakaba batatu nyuma y'icyo gihe baguparika ahantu bamara kuguparika bakagukura mu modoka uherutse bamushyize muri butu baramuniga bamutera icyuma undi bamuciye umutwe undi nawe bamwicira mu izindiro. Ubwo kugeza ubu ngubu rero dufite imbogamizi mu kazi turi gukora. Iyi ipani si ubwa mbere ibaye, nanjye yambayeho ngeze i Kanombe umuntu ankubitiriwe mu gipangu aranika, nahamagaye polisi paka birangiye ntigeze hagera. Abyumvise ko hari abataxi hari uwo bahambye mu gihimba umutwe wawuze hari uwo bafashe imodoka yari bagiye kuyibaga mbese havugwa byinshi. Bakomeza bavuga ko ngo akenshi iyo bahamagaye nomero ya polisi y'ubutabazi ngo batajya bapfa kubafata ngo yewe ibibazo byose bigakomeza kugenda biburuso. Ubwo rero twasabaga ubuvugizi bwa polisi kugira ngo abaduhe nimero tujya azajya duhamagara igihe duhuye n'ikibazo. Izo mbogamizi rero turazifite mu kazi, mwadukorera ubuvugizi tukajya tubona ubutabazi buri hafi. Nuko ubizi nuko ugaragaye ikosa yajya hano kuba hagifite akantu k'ubusirusi nk'iyi nabo bakore kuyikosora itaragirirwa ijya najyaho hejuru. Ibyo byose bigomba kuba kwa kundi gukorera hamwe polisi n'ikindi. BTN TV twagerageje kuvugisha CP John Bosco Kabera umuvugizi wa polisi gusa n'ibyadukundira n'ubutumwa bugufi twamwoherereje nabwo niyabusubiza.
Gusa aba bataximen ni bahwema kuvuga ko ibibazo bagenda bahura nabyo ari bimwe mu bikomeza kugenda bisubiza inyuma iterambere ryabo ngo kuba wiriwe ukorera amafaranga ukaza gutegwa n'abagizi banabi bakakuniga bakabaya kwaka ngo ibingibi rwose ari gusubiza umuryango nyarwanda inyuma ariho bahera basaba polisi kuba yazajya ihiti batabara vuba na bwangu. Nje ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Naho mu karere ka Huye mu murenge wa Kinazi abaturage baratabariza umuryango umaze ibyumweru bibiri ngurara hanze aho wasohowe n'umuhesha w'inkiko ukandi urubanza rwari rutararangira. Mahoro Samson. Aba ni abaturage batuye mu karere ka Huye mu murenge wa Kinazi baratabariza umuryango wa Bikorimana Vincent umaze ibyumweru bibiri urara hanze. Ni nyuma yo gukurwa mu nzu Bikorimana Vincent ngo yari yaraguze nawe mu muryango wa nyiragukura. Intandaro yo kujyanwa ngo uyu mugabo akurwe mu isambu yari yaraguze ndetse yari yarubatsemo n'inzu ngo byaturutse ko ngo umuryango baguze iyi sambu kwa nyiragukura ngo ari umuryango wakoze Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 ariko bakaza kugurisha kibanza uyu Bikorimana Vincent. Nyuma ariko ngo uyu muryango wa nyiragukura uza gusabwa yuko ngo wakishyura ndishyize akababoroza abo bahemukiye muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Ibyatumye ngo ni isambu uyu mugabo Bikorimana Vincent yari yaraguze n'uyu muryango ndetse yari yarubutsemo n'amazu aza kumukora muri iyi nzu ngo izajye kwishyura indishyi z'abo bahemukiye muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Uyu mugabo wavuga ko ntacyo apfana n'uyu muryango ariko ngo baguze akibaza impamvu ari gusohorwa mu isambu ye kandi ngo baguze bakiriho ndetse banemera ko baguze. Nyamara akavuga ko gukurwa mu isambu ye bitagakwiye bitewe n'uko ngo ibyo ari gukorerwa ari wohoterwa rikomeye cyane. Wansohoye ni umuhesha w'inkiko Mukeshimana Julien yasohoye avuga ko ndi mu butaka bw'abandi bwa nyiragukura ariko mu nyandiko yampaye yagaragaje ko ubutaka bwaguzwe mu cyamunara yabaye ku itariki ya 19 z'ukwa 11/2023 ngo bwagurishijwe ku bw'impamvu yo kugira ngo bishyure umutungo wishyuwe mu gihe cya Jenoside. Uyu Bikorimana Vincent arasaba inzego zitandukanye ngo kuba zamutabara mu maguru mashya nubwo ngo yagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'umurenge wabo wa Kinazi ndetse n'ubuyobozi bw'akarere ka Huye ngo bamwijeje yuko bazagira icyo bamufasha ariko ngo arategereza amaso ahera mu kirere. Yewe bankuyemo ku itariki 16 z'uku kwezi kwa munani nge barabishwanyaguje nk'ibitanda ibikoresho byose byaramenaguye nta gikoresho byose basize banyanyagije ku irembo barangije bafata inzu barakinga. Mfite abana batatu batoya ubu bose turarana ku irembo mu muyaga nizo ngaruka afite z'uko ntaho mfite nerekeza. Umuyobozi w'akarere icyo namusaba ni ukubishishikariraho akakurikirana iki kibazo kuko ari ubuyobozi bw'umurenge ari ubuyobozi bw'akagari n'ubw'umudugudu bwose buzi ikibazo cyanjye kandi bose bemera ko ndengana. Bamwe mu baturage batuye muri aka gace bakomeza bavuga ko ngo bababajwe cyane no kubona uyu muhesha w'inkiko yakoreye umuryango maze ngo agasohora ibikoresho by'uyu muryango. Kuri ubu ngo uyu muryango wabuze naho kuba maze bakibaza impamvu uyu muhesha w'inkiko koze ibi kandi uyu muryango ugikomeje kuburana mu nkiko. Bigombeka baravuga abandi bose ntibabakuye mu isambu barebye umuntu bafitanye isano n'umugabo w'uwo mukobwa wabo baravuga turiya muntu ntitumushaka mu isambu yacu nabe mwa abandi bose ntawe bakozeho abandi bose bayituyemo niba mbesha niba abaturage barahambesha nibavuge ngo hari undi muntu uri mu rubanza. Yekuki akarengane gahari kanakomeye cyane ni ibintu bibabaje bifite n'akababaro gakomeye. Ikintu gikabije cyane cyane kubahesha inkiko nicyo ngarutseho. Kubona umuntu bamumenyesha yuko urubanza rwashubirishijwemo ubururi mu rukiko akabirenga akaza gusa ni nk'umusahuzi ameze nka babashiritse iyo bamutumye we icyakorera n'amafaranga gusa. Ikindi gikomeye ntabwo yari kuza ahubwo kubera igenagaciro ryaraho hantu baranarikoze yakagombye bakagombye kugarura amafaranga mbere yo kugira ngo basohore uyu muntu nimba bakunze ibyabo. Atumye umunyamakuru BTN TV avugisha Mukeshimana Juliette uyu muhesha w'inkiko utunga gatoki n'aba baturage ngo ku ibyo yakoze bitajyanye n'amategeko. Nyamara uyu Mukeshimana avuga ko ibyo yakoze ari byo kandi abyemerewe reka avuga ko ngo uyu muryango wamaze gutsindwa mu rukiko kumukura mu by'abandi kuko yaratsindiye umutungo w'abandi. Urubanza rwararangiye rufite kashe mu ruza
uru munyamakuru rero nago amenye iby'amategeko ariko gusubirishamo ubanze ingingo cya nago birubuza kurangizwa arashaka najya ku Umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Kinazi Marie Jeanne w'Umukiza ku murongo wa telefone yavuze ko ngo nta mwanya afite wo kugira icyo dutangariza byinshi kubyiyi nkuru gusa ariko twemere ko ngazo kongera kutuvugisha ubwo twarinze dukora iyi nkuru ntacyo yongeye kudutangariza ubu nago nabahamakuru ndahantu nari nagiye mu nama ariko twaza kubivugana uyu mwanya ntabwo bikunda aho ndi ntabwo bikunda geza kuri abaturage batuye muri uyu murenge wa Kinazi baratabariza uyu muryango yuko wabona ubutabera maze ukabasha kuba warenganurwa kuri ubamaze ibyumweru bibiri barara hanze n'utwana dutatu ubona tukiri duto bakifuza ko nk'ubuyobozi bw'akarere byibuze babashakiyeho bacumbikishiriza uyu muryango mu gihe bagaya iby'umuhesha w'inkiko yakoze yazakomeza akabikurikiranwa n'urwego rumushinzwe Iyi ni BTN TV ngende mahoro Samson ahanini mu karere ka Huye ndi mu murenge wa Kinazi ndi mu ntara ya Majyepfo akorera ubucuruzi bwabo mu gasantre ka gihugu baratabaza ngo nyuma yaho bamaze gusabwa n'ubuyobozi bw'uyu murenge ngo bashyire amavaze arimo indabo hanze ngo utabikoze agacibwa amafaranga ibihumbi icumi by'amafaranga y'u Rwanda ndetse ngo nanabashe gukingura Ndahiro Valence Papi washyira amavaze mu ivumbi uko nyine badusabye gutegura amavaze ni byiza ako se mwiri ivumbi imodoka iracaho ivaze wasize neza ururabyo rukaba ruhindutse igitaka rero bibaye byiza reba indabyo zatangiye kuza ivumbi mu mavazi n'imbere mu mutubuye twakizemo ivumbi ryatangiye kuzamo ntabwo biri kugaragara neza ni bamwe mu bakorera ubucuruzi bwabo mu gasantere ka Gihogwe mu murenge wa Jari barimo kurira yo kwareka ngo bitewe no gushyirwaho igitutu n'ubuyobozi ngo uko bagomba kugura amavaze yo gutereka imbere y'imiryango yabo ndetse bamwe mu bacuruzi kuvugana nabo ni ikibazo cy'ingutu ngo mu rwego rwo kwanga kwiteranya n'ubuyobozi ngo bakaba babagendaho ariko abemeye kuvugana natwe basaba ko ngo bakagombye kubanza guhabwa kaburimbo mbere yo gutegekwa gushyira amavaze imbere yaho bakorera ntabwo ari byiza cyane kubera umuhanda dufite urimo ivumbi ko ivumbi rirakabije urabona turarwana tumenaho amazi kandi niyo amazi tuyasutse mu muhanda uwo mwanya nyine ivumbi ritarinywa y'amazi ivumbi rikagaruka ko rero bibaye byiza reba indabyo zatangiye kuza ivumbi mu mavazi n'imbere mu mutubuye twakizemo ivumbi ryatangiye kuzamo ntabwo biri kugaragara neza tutishije igikorwa cyo kudushyiramo kaburimbi twashima Imana byarushaho kuba byiza cyane washyira ivaze mu ivumbi uko nyine badusabye gutegura amavaze ni byiza ako se mwiri ivumbi imodoka iracaho ivaze wasize neza ururabyo rukaba ruhindutse igitaka hakorwa dukeneye kaburimbo kugira ngo nyine bise neza n'umujyi wacu use neza kabisa kaburimbo ibonetse n'isuku ikenewe nayo yaboneka niba niyo bamenyemo amazi hari abantu baba bazi banyura hano bamena baba bazi tukayishyura magana abiri kuko n'ubundi bayamenamo nka mu gitondo nka saa mbiri saa yine n'ubundi ifumbire baryamaze kuba ryinshi cyane abandi mu matamatama ntabwo batinya kuvuga ko ngo ubuyobozi bw'umurenge wa Jari bwaba burimo gukora ikijyanye n'igikomisiyoneri ku mucuruzi urimo kubahaye amavaze ahimwe ifite agaciro k'ibihumbi cumi na bibiri ikindi ngo giteye intimba n'agahinda ngo bakaba banavuga ko ngo udashyize ivaze imbere y'umuryango acururizaho acibwa amande mu gushaka kumenya amakuru y'amashirakinyoma twahamagaye umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Jari w'agateganyo Ingabire Oliva yanga kugira icyo dusubiza bituma duhamagara umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Gasabo wungirije Bwana Mudaheranwa Regis avuga ko agiye gukurikirana iby'iki kibazo ibyatumye ahita ashyira ku murongo wa telefone uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jari wari wanze kutwitaba mu ijwi rye avuga ko ngo ibi byakozwe nyuma y'inama bagiranye n'abacuruzi twari twakoze inama nk'ukuriya twari twabiganiyeho irebana n'isuku n'isukura aho abantu bakorera hanyuma tuvugana n'abacuruzi twakoranye inama nabo twabanje gukorana inama na pisite twemeranywa ko tugiye gukora isuku aho dutuye aho dukorera hanyuma n'ibitekerezo byavuye muri bo igitekerezo cyatanzwe n'umuyobozi wa Bugarama avuga ati twagakwiye no kuba dushyira n'amavaze aho abantu bakorera mu rwego rwo kugira ngo turinde bari abantu batereka udutari imbere y'umuryango
abatohora za boda boda bazatazikura mu nduru kaza gukorera hanze dukorana inama nabo hari ku wa mbere tuvuye muri inspection turamanuka dukorana inama n'abacuruzi ni igitekerezo bumvise unageze na Karubuma amavase bayasizeho ko bakorera ese ku kuba abacuruzi bamwe barimo gushyirwaho iki gitutu cyo gushyira amavase imbere y'aho bakorera niki cyaba kibyinshi nyuma mu gihe abandi bacuruzi bakorera impande n'impande iyi myanzuro itabare Ingabire Oliva avuga ko ibi babisabwa nibwirizwa ry'umujyi wa Kigali ko kandi utazabikora azacibwa amande koko y'ibihumbi 10 ntabwo rwose murenge ntatuko dufite ry'amavaze ni umucuruzi wavuye ariwe uwumva afite ikibazo cy'ahari gukura ivaze yanyuraho nkamufasha arimasa ko mukungu gore ako mukungu gore ibyo ari byose ntabwo turi buture n'inyarara kuko tutari twabona kaburi kandi abo bacuruzi buri gitondo na nimugoroba bamena amazi kuva Karubuma ukazamuka ujya mu ikorosi ahantu tukabare kitwa after party batanga amafaranga 200 ku munsi ikindi ni n'amabwiriza y'inama njyanama y'umujyi wa Kigali ko buri duka ishyira ivaze aho rikorera ntabwo ari ibintu twatoraguye mu kirere ikibazo cy'uko ngo udashyizeho iyi vaze agomba kuzajya acibwa amande amabwiriza nayavuze y'inama njyanama y'umujyi wa Kigali abagabo bose bari bagiye ku ruhande rw'aba bacuruzi bavuga ko mbere yo kotwa igitutu cyo gushyira amavaze imbere y'aho bakorera ngo mu gihe bari basanzwe bakora amasuku ngo ariko ivumbi ryinshi naryo rikaba ribarembeje bakagombye kubanza bagashyirwaho kaburimbo ikindi ngo nimba ari amabwiriza atangwa n'umujyi wa Kigali byakagombye kureba abacuruzi bose ndetse n'abakorera mu mujyi rwagati bakabanza kuba icyitegererezo ngaho kugira ngo bireba bo mu gace kamwe bifatwa nk'agashya kaba kazanywe mu karere ka Gasabo BTN TV mu murenge wa Jare wo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi Mugabekazi Solange utuye mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Ngororero aratabaza ngo nyuma yaho yazanye n'umwana mu bukwe mu mujyi wa Kigali wakaza kumubura akabashize iminsi ibiri yaraburiye mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge reka byinshi kuri inkuru tubibaze mugenzi wacu ibarushimuwe bihoki Kevin Christian Ugabekazi Solange y'imyaka 48 y'amavuko akaba nyirakuru wayishimwe mu cyo Breze y'imyaka 6 waburiwe irengero avuga ko bavuye mu karere ka Ngororero batashye ubukwe kuwa gatandatu w'iki cyumweru gishize yakwicarana n'umwana mu rugo mbere yo kujya ahabereye ubukwe mu gihe umwana yarimo akina n'abandi akaza kuva mu rugo batabimenye bagahera saa yine bashakisha umwana kugira ubwo batanatashye ubukwe birangira bamubuze Nanjye twari twicaye mu ntebe akana karasohoka hari akagare mu rugo bakagiye kugatwara ubwo hamaze akanya nka saa yine narasohotse akana ndakabura ndashakisha ndiruka mu iyo karitsiye hose akana ndakabura guhera ubwo ngubwo n'ubukwe bari uwo mukobwa Kadete bari bagiye gushyingira ntago nigeze njyayo narashatse nanjye ndi uwo mu ntara ntago mpaze nkajya ngenda bakambwira ngo kanyuzaho afite imyaka 3 nakuzukuru kanjye tubana mwambere ikiko cya Gasave cya Gasave maze kumubura ubwo naragomeje nkajya nshaka nihereye abantu bakambwira ati karikara ubwo ngubwo nahise ngenda njya kwa hariya ku kagari ubwo ndabamenyesha barambwira ati wenda karaboneka nahise ubwo binyanga mu nda ubwo abandi se bari bagiye ndagenda nicara ku irembo bakinze kurugo nyine byo bigiriye mu bukwe ndangije ndagaruka ndavuga ntari ntabyo sinzi umumotari nabitekerereje anjyana kuri polisi rugurira iki ubwo ndagenda umupolisi arambwira ati kuva kabuze kare wenda karacyanwanwa agira agenda usubire kwantuza mu kagari nyine tubita mu mudugudu ndagaruka ndaze turashaka bigeza nkumva ati ndakabona ubwo bwarakeye ejo ku cyumweru nkabuze nabyutse saa 10 ubwo icyo gihe nagiye kwa mudugudu waho ndamubura ndongera ndavuga ntari kuva ibintu ntabwo ndabyihererana ndongera ndabyuka saa 10 ndacyama bakambwira ati twari twakabonye kari hariya ubwo nahise nkora iki naraje
njya kuyu muda kuyu musaza undi mudamu aramfasha umudamu we turagenda tujya kukiriziya kuri Sainte Famille ntanga itangazo. Harwanimana Yusuf ushinzwe umutekano mu kagari k'Abasengereza avuga ko bamenyeshejwe aya makuru nabo bakamenyesha inzego zitandukanye ndetse bakuze ibishoboka mu gutanga amatangazo no kuzenguruka bashakisha umwana ariko bakamubura hakaba hashize iminsi ibiri gusa n'umundi baticaye. Uyu mubyeyi yangezeho saa 12 gutyo avuye kuri polisi bamwohereje aratubwira ngo dufate megafone tuzenguruke mu kagari dutanga itangazo yuko umwana yabuze. Uko yaje uko yabisabye nanjye nahise mbimenyesha inzego sinkuriye mpamagara gitifu w'akagari aranyemerera ma umunyerondo umwe dufata megafone tuzenguruka muri tuno tugari tugize umuhimu twagiye muri dutatu tujya tuva mu k'Abasengerezi tujya mu Mahoro tujya no mu Bumwe tuzenguruka no kuri uriya mukaba w'igishanga hariya puwaruru umwana turamubura. Uyu munsi navuganye na mama w'umwana kwera no mudamu no mubyeyi we telefone nago iri kuri WhatsApp ni telefone noye banyoherereje amafoto tuyashyira ku rubuga rw'umutekano duhuriraho n'akagari k'Abasengereza umuyobozi wese ndumva yifite kubera birigeze no ku rwego rw'umurenge nasabye mu gitondo gitifu ko yayidushyirira ku rwego rw'akarere ifoto nayo ikabiriho noneho abantu bagashakisha umwana wamubona akamwegereza inzego z'ubuyobozi zaba zimwegereye zose. Cyewe izanjye ni 0 7 2 45 3 9 7 6 Ishimwe Mucyo Blaise wabuze yavutse mu kwezi kwa karindwi itariki 2017 nyina yitwa Nige Numulisa Robertine ise kitwa Iradukunda Ishimwe Vode yaramaze imyaka inabana na nyirakuru akaba yigaga mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza ku rwunge rw'amashuri rwa Gasave. Ibarushimwe Bihoki Kevin Christian BTN TV i Kigali. Aho parisi ya Nyungwe ku gice cyabwiye yafashwe n'inkongi y'umuriro aho hafashwe hektare zigera kuri 13 ku murongo wa telefone ya Kimana Ernest yabihamirijwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Bweyeye. Tubwire ku nkongi y'umuriro ifashwe ifashe ishyamba rya Nyungwe ese yarifashe ryari iyo nkongi mwaba mwamenye cyayiteye? Ubundi yafashwe ejo ni ahantu bita Mutunyoni ni hirya hirya nko uvuye ku murenge ujyayo ni nk'amasaha nk'atatu n'igice n'amaguru yafashwe ejo tubimenyeshwa n'abakozi ba RDB hanyuma nyine birumvikana icyo twakoze no guhita dushaka abaturage badufasha nk'ibisanzwe ariko mu by'ukuri kugeza uyu mwanya ntago turamenya ikintu cyateye inkongi y'umuriro. Ubu hamaze gushya ahantu gute? Urebye mu masaha yashize bambwira ko amaze gushya hegitari zirenga 13 ariko ko umuyaga ugenda wiyongera nyine ni nako ubuso bwahafatwa hagenda n'ubundi yiyongera. Hari izindi mbaraga zaje gufasha nk'imodoka nk'indege byaba byaje kubafasha kuzimya umuriro? Ntazo kugeza ubu ngubu ni imbaraga z'abaturage. Ishyamba z'abaturage dufatanyije n'inzego z'umutekano birumvikana tubana mu murenge ku buryo ubona nitugira amahirwe nyine wenda biraza gukunda wenda biramutse byanze nibwo twaza gusaba izindi support zidasanzwe. Bo icyizere kirahari kubera ko urebye n'ubundi ryagiye rifatwa mu bice bitandukanye ubwo hari igice kimwe cyari cyarangiye bamaze kukizimya ahandi baciye zanzira bita ngo ni nyirantarengwa ku buryo umuriro udashobora kuba batambuka warenga gujya ufatisha ikindi gice ariko kubera umuyaga ibiti biba byafashwe bikagwa bikaba byagwa ku rundi ruhande naho ngaho umuriro uri kugenda uzamukira naho ubundi iyo biza kubita bitari by'umuyaga cyangwa se bya biti bifatwa ngo bize gutwika ahandi byakagiye kuba byarangije. Ni mu kahe kagari aho ngaho? Ni mu kagari ka Nyamuzi. Umudugudu? Umudugudu ni Gakopfu. Murasaba icyo abaturage baho zabwiye ishyamba ntabwo ryari riherutse gushya muri rusange niki mubasaba ubutumwa bwa? Muri rusange ubundi icyo dusaba abaturage cya mbere no kuduha amakuru ku bantu bagiye mu ishyamba nicyo cya mbere gutanga amakuru kuko urebye wenda mu myaka yashize hakorerwaga ubuhigi hagakorwa ibijyanye no guhakura ubuki ariko byari byarahagaze rwose wabonaga nta kibazo cyari gihari niyo mpamvu nyine turi kwibaza wenda icyaba cyateye iyo nkongi y'umuriro ariko uko tugenda dukomeza gukora gufatanya n'inzego z'umutekano byanga bikunde biraza kumenyekana.
Naho umuturage utuye murenge wa Muyumbu mu karere ka Rwamagana hakomeje gusaba kurenganurwa ngo nyuma yaho akorewe akarengane agasohorwa mu mitungo ye aho yabikorewe n'umugabo we afatanyije n'inzego zibanze Fulgence Mubashankwaye. Ni umuturage witwa Byukusengere Onsia utuye mu kagari ka Burehe umurenge wa Muyumbu usaba kurenganurwa nyuma yuko umugabo we kaje guha kwa Vicente agurishije imitungo irimo ubutaka uyu mubyeyi w'abana babiri akaba adafite harambi ku musaya ahahera avuga ko imwe mu mitungo yagurishijwe bigizwe mu ruhare n'ubuyobozi bw'inzego zibanze zahesheje uyu mugabo kaje guha ku burenganzira bwo kugurisha kandi bazi neza ko afite uyu mugore n'abana ahahera asaba kurenganurwa. Byukusengere Onsia wa Muyumbu kagari ka Murehe mudugudu wa Murehe. Ikibazo narenganijwe n'umugabo twashakanye byemewe n'amategeko, ariko harimo nyine ubuyobozi bwagiye bubigiramo uruhare nk'ubuyobozi bw'umudugudu nyine yambujije uburenganzira ku mitungo twashakanye. Undi mugore w'isezerano akajya amuza ku nkeke akankubita ankura no ku gatabo nyine akambuza uburenganzira mu mutungo twashakanye. Muri make nkakorerwa ihohoterwa. Ubwo rero akaba ari byo nyine byatumye nkaba narambuwe imitungo nta n'umutungo n'umwe nsigaranye. Uwo nakoreshaga nawe akaba ari kumbuzamo uburenganzira kugira ngo nawo awutwara awugurishe. Kandi nyine mbayeho mu buzima bubi, ntaho mfite aho kuba, mo ndasemberana umwana, ndarara hanze, nta shingiro muri make mfite, ariko nkaba nsaba yuko mwamfasha nyine mukambuganira nkaba nabasha kubona aderesi cyangwa se aho kuba nko mu mudugudu n'akagari kaho nyine ubutaka bwa mbere bwari buherereye. Nibo bagize uruhare mu kugira ngo ubwo butaka bugende kuko bankoreye ubwesikoro banyaka icyangombwa cy'ubutaka bagiha umugabo wanjye nyine ahabwa abona kugurisha aho hantu. Kuko yagura twaraguraga we kubera ko yari agamije kunta ntiduhite dukora mitasiyo akaba aragiye n'imitungo imwe nyine akaba arayijyanye. Ubwo rero ubwo buyobozi bukaba bubizi ko dufitanye amakimbirane, hanyuma akaba ari nabo nyine bamuhesheje kuba yagurisha aho hantu kandi babizi neza ko twahaguranye. Mu kumenya byinshi kuri iki kibazo n'impamvu uyu muturage Byukusengere Onsia atafashijwe ngo ahabwe uburenganzira ku mutungo, uyu munsi akaba atagira haba we n'abana be, ku murongo wa telefoni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muyumbu Bahati Boni akaba yavuze ko iki kibazo akizi ndetse bakaba baragerageje kugikemura ariko bagasanga nta mutungo wanditse kuri uyu mugabo. Ngo naho bagerageje guha uyu mugore ngo abe yabasha gutunga aba bana hakaba hatari mu miturire igituma batamufasha ngo abe yakubakirwamo inzu. Aho ngaho muri Rebero bimukira inzige ahantu bita ku mubuga, bagezeyo umugabo arongera aramubwira ati tugurishe. Aragurisha nanone bagaruka i Murehe, bageze i Murehe bagura agasambu ngira ngo gatoya, ariko uwo mugabo yaraguraga ibyo bintu ntakore imitasiyo ntanabyiyandike. Twabagira inama yo kugana inkiko kugira ngo zibatandukanye kuko bari barasezeranye mu buryo bwemewe, ndumva no mu rukiko bagiye. Urukiko rwabemereye gutandukana niba mbyibuka neza, basanga nta mitungo bafite ibanditseho. Uwo mudamu nawe ntabwo afatika kuko uyu munsi aba ari Nyakariro, ejo ari Muyumbu, aba ari Kigabiro. Urumva rero n'ubundi kumufatisha ntabwo ari ibintu byoroshye, kandi aho hantu noneho afite aho gataka ni mu butaka bwahariwe ubuhinzi, nta n'ubwo wakubakamo n'inzu. Usibye yuko nta n'ubwo ubwo butaka ari ubwe, ntabwo wakubakira umuntu mu butaka butari n'ubwe butanamwanditseho, n'umugabo ntiwumwanditseho. Kuri ubu uyu mubyeyi rero Onsia Byukusenge ntagira haba kuko naho ubuyobozi bwari bwamubwiye ngo acumbikiye nyuma bajye bamwishyurira inzu, yaje kwirukanwa na nyiri inzu nyuma y'uko ubuyobozi butishyuye ubu bukode bwari bwiyemeje. Igiteye agahinda ikaba ari imibereho y'aba bana ikomeje kujya mu kaga. Fulgence Mubashankwaye, BTN TV mu murenge wa Muyumbu ho mu karere ka Rwamagana.
Baturage bo mu karere ka Rutsiro ndetse na Rubavu baravuga ko bahangayikishijwe n'ikibazo cy'ubuhahirane ngo biturutse ku kiraro kitakorwa. Reka byinshi kuri inkuru bikomezwe na Jacques Tuyishime. N'abaturage bo mu karere ka Rubavu na Rutsiro bavuga ko ngo bahangayikishijwe n'imihahiranire hagati yabo nk'abaturage ngo bitewe n'umugezi wa Bihongore ngo utarubakirwa ikiraro kibahuza. Ndabwo tubona ko twambukira na hato ndana hato Wera hano kino cyambukira ukaturutsira apfo buhura ke kino kiraru kageza iraruguru kandiho twakandira buriya yo tugeza hano umugezi gura duheranaga tugacumbika bamwe bakarara hano ku mihanda twabuza handiho twambukira duja bataga amazi tugendaga mu mazi gusa tugendaga mu mazi gusa umugezi gwabaguzuye tukajya mu misozi tukarara mu gasozi turahekanaga abasore bakaza bagaheka bakabaha amafaranga go kugira ngo baduheke twambuke mbega ni guca umuntu yambukaga yanye n'ubuhahirane na n'ikibazo kubera ko nta muntu waba yafite n'amafaranga ngo arangure wenda ngibijumba cyangwa ibirayi ngo bigeze muri Rutsiro ko nta modoka yagera bitewe n'imbogamizi y'umuhanda nanone aba baturage bakomeza bavuga ko ngo babazwa no kuba ari umushoramari wari watangiye imirimo yo kububakira ikiraro ngo bagahagarikwa n'ubuyobozi bw'akarere ka Rutsiro bamubwira ko butifuza ko yakwinura umusenyi muri uyu mugezi ngo kandi nyamara abandi bawinura bugakoreshwa mu bikorwa bigiye bitandukanye bijyanye n'ubwubatsi n'akarere kahise kamuhagarika karavuga ngo ndago yemere gucukura umucanga hari muri sebe kugira ngo akoreshe ikiraro ahitahagarara avuga ati ntabwo nakora ikiraro nashyiho gucukura umucanga ngo abari gungurisha uretse kuba iterambere riri kudindira hagati yabo nk'abaturage bakomeza bavuga ko ngo bari guhura n'ingaruka zitandukanye bo zitewe n'ingaruka nyinshi cyane kubera yuko iyo umugezi guzuye ntabwo umuntu agomba kuva hano ngo ajye guhaha hano hirya muri Rubavu kandi niho hari agasandiri kagomba kubamo ibyo kurya ubwo rero tugomba kuburara nabo muri Rubavu iyo bambutse bakaza muri Rutsiro imvura yaguye ndibashobora gutaha njye navuye muri Mahoko dusanga guno mugezi gwazimye nasubiye inyuma njya gucumbika ara mu kasho abariho ndara ngeze mu rugo kwinjira mu nzu b'imbere ikibazo ubundi njye nageze mu rugo arambwira ati siko wavuye mu rugo ugiye guhaha ukaba wararanye ibyo wahashye mu gasozi byagenze gute banamubwira ati ese ndo wabonye ko Bihongore yabaye ubwo bwasigaye nyuma yavuze ati ndakanyinjira mu nzu iyo waraye mu bagabo ubwo bitewe nuko twa turi benshi gucyokora abaturage baraza baramunyibingira ati sinone ko arayemo ko baraye ari benshi none niwe waba indangarugero gucyokora abaratujije tujya mu nzu bakomeza bavuga ko ngo batakambiye ubuyobozi ngo bubafashe kubakirwa iki kiraro ngo ariko bukabirengagiza tujaga turagamba abayobozi bacu batugambiraga nibyo tutazi ariko turabigambaga twe tukabivuga no mu manama bakomeza basaba inzego z'ubuyobozi ko zabafasha kubakirwa ikiraro cyo nzabantu kugira ngo ikiraro kitugereho kubera yuko twaheze inyuma ng'amateka nyuma y'aba abaturage bagaragaje inyota yo kubakirwa iki kiraro twagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu ndetse na Rutsiro gusa abayobozi bombi b'utu turere nta n'umwe abashije kuboneka ku murongo wa telefoni Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV ku mugezi wa Bihongore uhuza akarere ka Rubavu ndetse na Rutsiro mwese mukurikiye amakuru ya BTN TV nshimira cyane Yves Iradukunda wari uri kumfasha ku buhanga bw'ibyuma naho njyewe ndi Marie Borne Nkuru mukomeze kunogerwa n'ibiganiro byose BTN TV iba yabateguriye.